Abasaga 21 b'urubyiruko nibo bazindukiye ku kicaro cya kampani y'itumanaho ya Airtel batazinduwe no kuza gusaba akazi ahubwo baje n'intimba n'agahinda isaza umutima ngo nyuma yo gukoreshwa mu murikagurisha mpuzamahanga ryaberaga igikondo byarangira bagategereza amafaranga bakabaye bahabwa ngo amaso agahera mu kirere bavuga ko bakoresheje witwa Didier yafashe bari umunabe yakoreshaga muri iri murikagurisha bakirisoza akabaha ayabo ngo nyamara abangaba batigeze banahabwa n'amazi yo kunywa ngo bakaba bakomeje kwicirwa kurwara nk'indi twakoreraga Airtel dukorera kuri gate tugurira abana matike ngaya amabaji baraduhaye twakoreraga kuri Expo twakoze iminsi 21 ariko hari twari duciyemo amakipe hari abo bagaburiraga saa sita twebwe twari aba agent turi aho ngaho ntitwaryaga saa sita twarakoraga mpaka saa tanu z'ijoro tugurira abana matike mpaka yafunze gate noneho abo ngabo bakoraga bajya kurya saa sita baduha amakuru nyine urumva abantu turavugana batubwira ati twebwe baraye baduhaye expirangira turategereza baduhamana n'izatwaka amarangamuntu batwaka amabaji bikugeza na n'isaha umve ngo kuko tutarishyura inzu badusoye no mu mazu ubu ngubu ntibaratwishyura none bari kutubwira ngo nidutahe bari kubikurikirana twakoreraga 10,000 ku munsi kuko tutaryaga uwambwira ngo barimo kubyigaho nimugende ni uwadukoresheje Didier turasaba ko twava ngaho duha amafaranga yacu kuko turakennye reba igihe expo yarangiriye ni agasuzuguro kenshi cyane kuko ntago Airtel ibuze amafaranga ahubwo baduciye amazi twebwe nk'ubu ngubu dufite abana baba baburaye babwiriwe dutegereje ngo bazaduhembe umunsi umwe ngo nimuzane amarangamuntu undi munsi nimuzane amabaji mbese wumve ngo byatuyobeye ibi ni byo baheraho batabaza basaba ko iyi kampani ya Airtel yakagombye kureka kubasuzugurira inkandagiro amafaranga yabo bakoreye bakaba bayahabwa ngo dore ko ku munsi buri mukozi yabaga yandikiwe amafaranga 10,000 y'u Rwanda Airtel ntabwo ibuze amafaranga Airtel ntabwo ibuze amafaranga bayafite yo kuduha ubwo sinzi impamvu bataduha amafaranga baduciye amazi muri make ngira agasuzugura nyine dufite agahinda kenshi ni ikibazo oya none se ko baba batujugunye nk'imyanda twe twarabakoreye none ntabwo bashaka kutwishyura bajya kwishyuza ngo nidusohoke udutegereje amasaha abiri kandi izuba ryarakwishe kuri Expo ntabwo twariye nta mazi twanyweye none turinjira ngo hano tujye kwishyuza ngo nidusohoke rero nyina barahembwe barahiye umunsi bayatahanye kandi twe twakoze abo ngabo nta n'ikintu bakoraga ni ukwirirwa bicaye gusa kandi twe twarakoraga twinjiza abantu ariko nta n'igice cy'icumi baduhaye rero n'amazi yo kunywa baduhaye ubu rero turifuza ko mwatwishyuriza hano bakaduhishyura amafaranga yacu uko twarakoraga kandi nta kandi kazi tugira niko twakoze murakeka aya mafaranga yaba yarasohotse uwo Didier akayarya cyangwa nuko yarasohotse ntabwo turabimenya niba yarasohotse akayarya kuko abo yakoreshaga bene nyina bo yaba yabahaye barayatahana bukeye bwawo twebwe ntayo baduhaye ku murongo wa telefone tuvugana na John Magara umuyobozi ushinzwe iyamamaza bikorwa n'itumanaho muri kampani y'itumanaho ya Airtel yadutangarije icyatumye aba bakozi bari barambuwe urabona kugira ngo umuntu yishyurwe atanga imyirondoro agatanga indangamuntu agatanga nomero agatanga n'iminsi bakabibara bakabikontabiriza mu gihe bitarakorwa nta payment itambuka n'ahariho hose mu Rwanda ukurikije ibivugwa n'uyu mukozi w'iyi kampani y'itumanaho ya Airtel hakwibazwa icyagendeweho hacagurwa abakozi bagomba gukoresha muri iri murikagurisha bikakuyobera wabihuza n'agahinda kagaragazwa n'aba bavuga ko bayikoreraga ugasanga kutishyurirwa igihe byarakozwe nkano BTN TV ku cyicaro cya Airtel Rwanda i Remera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi aba baturage batuye mu murenge wa Gisozi bavuga ko kuba nta barurwa rijya riba mu gihe mu duce baba batuyemo ngo hajemo abantu bashya batari basanzwe muri utu duce ngo ari kimwe mu bikomeza guteza umutekano muke ubujura ndetse n'ibindi umva nyine ni ikibazo niba umuntu ari mu mudugudu akaba atabaruwe wamukeka iki se wamenya ari igiki se uwo muntu ushobora kuba yaba ari umuntu utazwi ariko yaba aruye bimenyekana ko ni umudugudu n'abaturage bamuzi ko abaruye n'ubuyobozi bumuzi bw'isibo rero kuba atabaruye rero ni ngo ni ikindi kibazo none akaba ari guteza n'umutekano muke wamenya rero se uyu muntu ni mico ki afite uyu muntu ese ibimuranga hano ni ibiki niba adashaka guhuza n'abaturage bahari
bakuriga urugumo bavuga kari ibiki muze tubabona ni mugoro bagenda kumanywa se bamubona agiye mu kazi mubona ni mugoro bafashe mutagiye n'undi yamburiye aho ngaho bararwana na hano kumabuye umumotari yanze kumwishyura arwanya ko 2-3 kubera imyenda cyangwa yanze kwishyura ubwo kubita uwa mbere ubwo kubita uwa kabiri ubwo kubita uwa gatatu aba baturage bakomeza bifuza ko mu gihe hagize umuntu uza mu gace baba batuyemo ari mushyashya inzego zibanze ngo zagakwiye guhita zimwegera zikaba zamubarura ngo ku buryo agize n'ikibi akora akaba yabasha gukurikiranwa mu buryo bworoshye twifuza ko hajye haza abantu baje bashyashya mu ikaritsiye abo bantu babarurwe niba batabaruwe umutwara si batange raporo kuwo muntu yanze kwibaruza bamenye impamvu y'inyamimutero BTN TV twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisozi Madame Musasa Nguhe Providence atubwira ko kuri ubu ngubu ngo ari muri konji nta kintu yabasha kudutangariza basaba ko inzego zibanze ngo zagakwiye gukurikirana iby'iki kibazo mu buryo bwihuse kuko bitagenze gutya ibibazo bikomeza kugenda bigaragara by'umutekano muke ndetse n'ibujura muri uyu murenge wa Gisozi ngo bitazigera bicika Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ni mu nzi w'amateka asigaje inyuma ntibigusaba gukura hebati kugira ngo urebe hejuru kuko ijaje cyane ku buryo amabati yikuyeho ni ikibazo sanje n'indi miryango irenga 10 nayo imeze nk'ibera hanze iyo babajije uko baryama benshi bakubwira ko barara bahagaze kubera kwikanga kwizi inzu zishobora kubagwaho iyo kwa 9 ukuntu ndi kuyumva kuri radio none izazita idukura mu nzira imvura yo mu kwa 9 niza iduteye impungenge uwo muyaga bavuga uzaza mana niwe njewe ngirira ubwoba kubana banje mfite aho iyo tujyamye nyine ntidusinzira twikanga no mazu yatuguyeho ntabwo biboneka kabisa ndara nicaye ndi gucungana n'abana nikibura gihubuke aho sahure bakeya abapfiramo nyine bapfiremo ubu njyama ku manywa nabwo nkajyama nko hanze kugira ngo kitampubukiraho niyo nabugira se no rwerekeze he mwana we ntabugira se nabuzwa n'iki muyaga ahubwo yuje nyine umuyaga urakubita ntabwo tukaratwicaye hanze kugeza mu gitondo yenda kujya ngo buke tukwirwa gutyo nk'uko dusanze ahangana uko twirirwa twizera Yesu gusa turiteguye gute se tuzakura manjanja he mwana w'Imana ubundi ko umuyaga nuzagiza tuzajya tuhunga nyine turebe ibishashi twitwikira mu hanze mbere na mbere nta n'umazura nuko arashaje nta n'ubushobozi dufite bwo kwiyubakira tugerageza no kubyereka abayobozi rimwe na rimwe umuyobozi w'umudugudu akatubwira ko yatanze raporo ariko hari n'igihe kigeze haza abayobozi bo ku karere no ku murenge turabibereka batubwira ko ku bw'ubushobozi buke bagiye kureba uburyo ki iri kiryarangira twubakiwe ariko urabona ko izuba rigiye kurangira rigiye kurenga ikigiye kurangira amazu atubatswe n'uvuga ngo ku mvura nyine tuzahura n'ibibazo birengeje igipimo mbo ubwo nyine imitima turahangayikishije imitima kuko nta bushobozi dufite bwo kuziyubakira n'imvura yo kwakira n'igiye kugwa nuko yaturaza abana hanze nyine mu mashitingi usinzira n'use wasinzira tubona n'amazu nyine yenda guhirima iyo umuyaga utambutse ubwo abari maso barasohoka bakajya hanze ku mbuga niho babiryamiye kuko ku manywa ngo niho babona agahenge kuko ngo ntacyo baba bikanga icyifuzo cyabo ni uko bakubakirwa izi nzu dore ko bavuga ko nta buyobozi namwe butazi iki kibazo cyabo njye nakwifuza yuko badukura mu uyu mwobo turimo bakatwubakira inzu nziza natwe tukajya twagira ibitotsi byo kuryama tugasinzira icyo mwamfasha na hejuru icyifuzo dufite ni uko leta yaturwanaho nyine ikatwubakira inumvire kwa kindi igasanga wenda dufite amazu yuzuye ameze neza BTN TV yagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe ya Karimye Jean Pierre ntiyagira icyo ayisubiza imwandikira n'ubutumwa bugufi ntiyasubiza yongeye kumuhamagara isanga telefoni irafunze umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr Kibirigane Seti avuga ko bagishakisha ingingo y'imari yo kububakira cyakora ntavuga nimba ari none cyangwa ejo ni mu butumwa bugufi yoroje BTN TV ku murongo wa telefone abo tuzababakira muri gahunda twashyizeho kugenda tububakira buri mwaka bije igenda iteganywa buri mwaka tukareba abo twubakira aba baturage babari ubukeye batewe impungenge n'imvura igiye kugwa mu kwezi kwa 9 kuko isaha n'isangu zishobora kubagwaho n'ababo bakaba bahasiga ubuzima Akimana Ernest BTN TV imurangi mu karere ka Rusizi.
Iki kirombe cyacukurwaga mu itaka cyaguyemo abagabo batatu bagahita bahasiga ubuzima giherereye mu kagari ka Nyarubuye umurenge wa Rwaza wa karere ka Musanze. Ubwo twaganiraga na bamwe mu bari bahari ubwo iki kirombe cyaridukaga bavuze ko bikemara kuba bagerageje gukora ibishoboka byose bifashishije amasuka n'ibiti yongo barebe ko bagira uwo barokora gusa ngo basanze bose bashizemo umwuka kuko ngo bari barengewe n'itaka ryinshi. Ngo iki kintu twaje kuba tumakiramanutse kibamanukanye nyine nabo bakoze waje gupakira imodoka ari hari ubwo nta kindi twe twakoze nk'abaturage twatabaye amasuka dukoresha amasuka dukoresha ibitiyo ubwo dutangira nyine gutabura kubakuraho ibitaka gutyo mbo kugira ngo tubagereho byasabye nk'isaha yose twahageze dusanga abantu bari gutabara ariko hari kure cyane uwa mbere bamukwemo nk'iminota nka 30 undi we nubwo ari kuvuga ngo ngo hari nk'isaha imwe batangiye gucukura nka saa 8 n'igice saa 7 n'igice barakomeza baracukura wa nyuma ndo bamukwe mu saa 9 n'igice saa 10 ngewe ntabwo ari kuyumva ubwo nabyiboneye naje kuhagera numva ngo igitengo kirabagwereye ubwo tugerageza gutabura uko dushoboye wa mbere twamugeze ari gushira nk'iminota nka 40 dusanga umwuka warangiye nyuma yaho tuza gukomeza gushaka abandi tubabona nka nyuma y'amasaha abiri tumaze kubona uwo bose tubona byarangiye kubera ko banyakwigendera basize imiryango aba baturage twaganiriye barasaba bakoreshaga banyakwigendera gufasha no kwita ku miryango basize turasaba ko wenda nibura nk'iyi nk'uyu niba ari kampani cyangwa se rwiyemeza ntabwo nabimenya ariko nabibaranga wenda nka kampani ikagira nk'ikintu yagenda nk'abo nk'uwo muryango wasigaye imiryango y'abanyakwigendera nyine kintu nayisabira urebye twese dukora turi kugira ngo turebe ko twatunga imiryango ni ukwitangira imiryango mbere ikintu nasabira iyo miryango ni ukugira ngo bafashe abana basigaye noneho abana babone uko bakomeza amashuri babone n'icyo kurya bitewe ko akazi ntabwo waza gukora aka kazi ufite ikintu mu rugo kwe nicyo nabasabe kujya nyine ngo barebe uburyo babarwanaho bababungabunga nyine nk'uko umubyeyi yari afite inshingano yo kubarera noneho barebe ikintu babaha wenda n'uwo nikishobora kubarera nubwo wenda umubyeyi atagaruka ariko nyine babahumurize amahirwe yabo bayabungabunge ku buryo wenda bazagira ikintu babaho mu gihe kiri imbere. Nyuma yo kuva kuri iki kirombe cyaguyemo abantu twiherekejeho banyakwigendera bari batuye dusanga abo mu miryango yabo bari mu myiteguro yo kubashyingura tuganira nabo maze n'agahinda kenshi bavuga ko ibyabaye byababaje cyane dore ko ngo babiri muri aba batatu baguriwe n'ikirombe bari bafitanye isano ya bugufi. Umwe ni umuhungu wanje bwite undi ni muramukazi wanje ndumva umuryango asize iriya kampani yakagombye kugira icyo ifasha uwo muryango imiryango yombi siyo miryango yombi nagiye kumva numva baratelefoniye ngo umugabo wanjye ikinombe kimuguye ubwo ndagenda nyimara kuhagera nasanze bamaze kumutaburamo yapfuye byarangiye abona nanje nta kintu rishoboreye umuntu aguye muri kampani yampahiraga ansigiye abana batatu none se ko kampani yakoreragamo nta kintu yamfashamo. Ku murongo wa telefone twavuganye na Nzabona Impaye François Xavier umuyobozi wungirije wa kampani yakoreraga muri icyo kinombe izwi ku izina rya Nzabona JMV maze yemeza ko iki kirombe cyagwiriye aba bantu ari icya kampani ahagarariye. Ubwo twavuganaga ngo bakaba bari mu bikorwa byo gufasha imiryango y'abanyakwigendera kubashyingura kandi ngo bazakomeza kuyitaho no kuyifasha kuko ngo iyi kampani yari ifite ubwishingizi. Yego ni ikinombe cyacu ubwo tubirukanka mu bijyanye na asiranse ariko no gushyingura tubijyanira rimwe kubera ko tugomba kubafasha nk'abakozi bacu. Byakozwe byose rero byakozwe mu buryo bwemewe nuko ari impanuka ibiri bube utayihagarika. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Rwaza iki kirombe cyaguriye abantu giherereyemo twavuganye na Dushimireja umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rwaza maze avuga ko ibyabaye bigiye gutuma bakomeza ubugenzuzi mu birombe bicukurwa mu itaka byo muri aka gace kugira ngo amategeko agenga ubucukuzi yubahirizwe hatazagira abandi baturage bongera kuhaburira ubuzima. Uru byatumye noneho dukaza ingamba zo kugenzura umunsi ku wundi noneho ikinombe ku kinombe kugira ngo turebe niba haba hari umuntu ushobora gukora wenda ya ashobora kuba afite icyangombwa cyaba expired kitagikora cyarangiye ashobora no kuba kimwe n'uko ashobora kuba gifite agakora ibitajyanye n'ibyo bamusabye nk'uko uriya byagenze. Aba banyakwigendera uko ari batatu baguriwe n'ikirombe gicukurwa mu itaka babiri bafitanye isano bavukaga mu murenge wa Gacaca undi mu murenge wa Muhoza yose yo mu karere ka Musanze bose bakaba basize imiryango igizwe n'abagore ndetse n'abana.
Gaston Irembere, BTN TV.